Turongeye turabasuhuje cyane, inshuti, bavandimwe, bakunzi ba Nzuri Business Group Limited, mwebwe mudahwema rwose kutuba hafi, mwebwe mudahwema gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Reka rero tubasuhuze kandi twizere yuko mukomeje kugubwa neza aho muri hose, nk'uko duhora tubibifuriza rwose. Nk'uko rero muri kubireba, iyi ni inzu tugiye kubereka, ni imari. Mbabwira ngo ni imari, mubyumve ko ari imari, kubera yuko rwose iyi nzu iri ku mafaranga make cyane, make cyane. Nyirayo afite ikibazo, akeneye amafaranga byihutirwa. Wowe uri kuyireba kandi unyumva, niba ufite amafaranga kuri banki, niba ufite cash, iyi nzu ntabwo ikwiriye kugucika, kubera ko ni inzu iri ahantu heza cyane, heza cyane cyane cyane, Kabeza, heza rwose, muri karitsiye nziza Kabeza, hafi cyane ya kaburimbo. Nk'uko muri kubibona, ni karitsiye y'amazu mashyashya gusa gusa gusa. Iyi nzu rero irashaka amafaranga kandi make. Ngira ngo murabizi ko rwose ari twe kampani ya mbere hano mu Rwanda ibagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa, kandi yabyungura ku mafaranga makeya rwose, ku mafaranga makeya, nitwe ba mbere. Iyi nzu rero, iyi nzu ni inzu nziza, ni inzu ikiri nshyashya, ni inzu ikiri nshyashya iri mu kibanza gifite metero kare 400, hanyuma ubwayo ikaba ifite ibyumba bine byo kuryamamo, ibyumba kandi binini cyane pe, binini, yapana twa twumba dutoya. Ni inzu nini rwose, ku buryo na toilette yayo ubwayo nayo iba ari nini. Ni inzu rero ifite ibyumba bine byo kuryamamo nk'uko nari mbivuze, douche na toilette eshatu, ariko kandi icyumba kinini cyangwa se icyumba kiri principale kikaba gifitemo na dressing room cyangwa se urwambariro. Iyi nzu rero ikaba ifite na salon, salle à manger na cuisine yo mu nzu, ndetse na stock. Ifite kandi ama annexe, ifite annexe y'icyumba hanze twakwita icy'umukozi, igikoni cyo hanze, douche na toilette byo hanze. Si ibyo gusa rero, kubera yuko iyi nzu yose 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 yubakishije amatafari ahiye, ndetse na clôture yayo ubwayo yubakishije amatafari ahiye, ikaba ifite kandi parking nini ibasha kujyamo imodoka enye, ndetse na jardin ihagije. Iyi nzu rero ikaba yubatse ibura uturimo duke cyane kugira ngo irangire. Nk'uko mwabibonye, irimo plafond, kandi plafond nziza cyane ya gypsum, irimo amakaro mwabyiboneye, ndetse iteye n'amarangi, byose mwabibonye, amapave arimo, ibintu byose byose birasa n'ibirangiye. Iyi nzu rero mu by'ukuri imirimo isigaje akaba ari imirimo mike cyane, mike cyane kugira ngo ibe irangiye. Nta yindi mirimo rero, ni inzugi z'imbere mu nzu gusa ziburamo, kuko mwabibonye ko hanze hakinze n'ibirahure birimo. Ni inzugi z'imbere gusa ziburamo, hanyuma hakaburamo n'amadouche n'amatoilette bidateretsemo, ni ibyo byonyine, ibindi byose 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 birakoze. Iyi nzu rero ikaba iri imeze nk'iri mu cyamunara, reka ariko mbivuga. Iyi nzu ikaba iri kuri cyamunara, kubera yuko ubu tuvugana ni inzu igeze kuri miliyoni 47, miliyoni 47, négociable. Ntabwo bisanzwe muri Kabeza, ntabwo bisanzwe muri karitsiye irimo, kuko iri Kabeza heza cyane, hafi y'umurenge wa Kanombe. Ababizi cyangwa abahazi muzi yuko umurenge wa Kanombe uba Kabeza, cyangwa se hafi ya Shapeli, cyangwa se ahazwi nko kwa Karyango, cyangwa se Samuduha, niho iyi nzu iri, hafi cyane ya kaburimbo. Ni inzu y'imari cyane kandi ishaka amafaranga make cyane, miliyoni 47, kandi ziri négociable, négociable, ziganirwaho. Ni igiciro, miliyoni 47 ziganirwaho, ni igiciro, ubyumve neza, ni igiciro, ntabwo ariyo mafaranga ya nyuma, ahubwo ni igiciro, miliyoni 47. Bivuze ngo wazanye ayawe rwose twanegosiya iyi nzu ukayigura. Ushobora kuyigura, ushobora ugahita unayituramo, ibyo bintu ukajya ubikora witonze, kuko n'ubundi bayibamo, cyangwa se ukayigura ugahita uyirangiza. Ibaze yuko iyi nzu ubaye uri kuyigurisha uri mu bihe byiza, ntabwo nkubeshya rwose, itararangira imeze nk'uku nguku nyine imeze, atari amagambo, atari ibikabyo, wayigurisha miliyoni byibuze 60, miliyoni 60, hanyuma yaba irangiye ukayigurisha miliyoni 75. Nsanzwe nzihagurisha, ndabizi. Ahubwo nuko iyo ari icyamunara, abantu baba batubaza ngo inzu iri mu cyamunara iyi, nzu iri mu cyamunara iyihe? Ngiyo rero turayibahaye. Ejo numpamagara ugasanga bayiguze, ntuzandenganye, amakuru uzaba uwarayamenye, cyangwa se yaragucitse, cyangwa se uzaba uzize. Kudakanda subscribe kuri Nzuri Market kugira ngo ujye umenya imari zabyungura mu ba mbere, ubundi uhite ugura. Ni miliyoni rero 47 ziri négociable. Niba uyikunze, mpamagara kuri 0788486797 cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, ushobora kudusura ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu, arizo Twitter, Instagram, Facebook page, hose hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Ariko kandi ushobora no kujya kuri website yacu, ariyo www.nzuri.rw, hanyuma rwose ugatunga ugatunganirwa. Ntabwo rero tukurangira imitungo itimukanwa igurishwa cyangwa ikodeshwa gusa, dushobora no kukubakira. Twakubakira niba ufite ikibanza, cyangwa se tukakikurangira tukanakubakira, ndetse ku giciro cyiza cyane, ukaba ufite inzu yawe wifuza kuri plan nziza twagukoreye. Ariko kandi si n'ibyo gusa, kubera ko tubasha no kumanaginga imitungo yanyu itimukanwa mu byo twita property management. Nyabuneka wivunwa no kubaka amazu, wivunwa no kwishyura banki, nurangiza ngo ujye wirirwa unirukanka inyuma y'abapangayi, abatakwishyuye, mushwana mushwana umunsi ku wundi. Oya, twe turahari ku bwawe kugira ngo tugushyirire abakiriya mu nzu yawe, ndetse dukurikirane n'iyubahirizwa ry'amasezerano, tubashe kuba twabishyuza. Ni karibu cyane rero, ni karibu, nimutugane. Iyi nzu ntibacike nyabuneka. Kandi kanda subscribe wowe utarabikora, ukore na share kugira ngo ujye ubona imari zose tugenda tubagezaho umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Iwacu muri Nzuri umukiriya ni umwami. Turabakunda cyane.